Tugiye kubaha amakuru meza rero, hano Nyabikenke i Rubungo, tugiye kubaha location y'ahantu tugiye kubaha ikibanza, noneho twacukumbuye tukabona ikibanza cya makeya, muzi ko bidakunze kubaho, nitubabwira amafaranga gishaka namwe murahita mwumva ko bidakunze kubaho, ari imbonekarimwe, ariko tuba twacukumbuye tukagera kuri ba bantu bafite umuhate wo kugurisha, bashaka kugurisha, dore uyu ni umuhanda, dore undi n'undi muhanda, aho hejuru ni hahandi mwumva perezida akunze kuza kwiyamamariza cyangwa se gutangira ibiganiro ari kumwe n'abaturage nyamwinshi, ni ahantu heza rero hafi hano na Zindiro, iyo uvuye mu Izindiro aba ari amafaranga 1000 kugira ngo uhagere, wava i Musave kuri kaburimbo aba ari amafaranga 500, mwagiye mumbaza kenshi ibibanza biri ahantu hafi ushobora gukoresha amatike makeya uvuye kuri kaburimbo, reka tubazanire iki kibanza rero, dore ngaha tugiye guca hano tumanuke tubageze kuri icyo kibanza, ni hepfo ho gatoya hano haratuwe murahabona, dore hariya hakurya ni Ikinyinya, uba witegeye Ikinyinya, murabona ko na hano hepfo hatuwe cyane, ngira ngo muri kubibona, turagerageza tuze kuhabereka, umuriro urahari, icyo ntarabaza neza ni uko wenda ikijyanye n'amazi ariko ndabona amazi nayo atahabura, ariko umuriro urahari murabibona, reka tugere kuri icyo kibanza tukibereke kiri hepfo hano gatoya tuvuye kuri uyu muhanda, ni ikibanza kigerwaho n'inzira ya moto. Dore cya kibanza rero tujeho, dore ngiki nk'uko mukibona ni iki ngiki, kiragenda kikagera hariya hirya, kikaba gishaka miliyoni 3.5, mutekereze namwe miliyoni 3.5, tuba twacukumbuye tugashaka ahantu hari imari ya makeya ishoboka buri wese ashobora kuza akishimira. Reka ngende rero ngende mbereke imbibi zacyo, gifite ubuso 300 rwose cyujuje ubuso, reka ngende mbereke icyo kibanza. Kiva hariya kikamanuka gutya kigatambika. Kikaza kikagera hano kikazamuka hariya kigatambika hariya hose, murabona ko ari ahantu heza hadakwiye gucika, ni aha ngaha. Kanda. Ngira ngo rero murakibonye ikibanza uko gihagaze, ndakiberetse ni kuriya kimeze, ni ikibanza cyiza rwose kiri ahantu heza udakwiye gucikwa. Tebuka rero iyi mari itaragucika, dore igiyeho tuyishyizeho uyu munsi, nibwo nyiraho aduhamagaye akavuga ati muze mbereke, nifitiye impamvu ituma ngurisha. Murakoze rero turabashimiye, mugire ibihe byiza.